Rukundo muramutinda. None abantu Nari nzi ko namutsindiye. Tonde, Kandi we Jesse, mubwire. Jesse nagusharinze. We Basi Kabebe, yareba Ntabwo ikarita ngo yari Wowe Kabebe, ubwo buguru bwawe nzabuvunagura. Wowe wandaya we. Episode 200. Nakubonye kuva kare, usimbuke. Episode Usimbuke, usimbuke, wandaya we. Kambe nkuyeho kamera. Bebe Kamanzi na mbwakazi. Jessica. Ziba aho ngaho. Basi Ziba aho ngaho. yibwire. Ziba, urashaka kunteranya n'umugabo wanjye kugira ngo agukunde. Wowe ndusha ubwiza, undusha ikibuno, nshaka Wowe kunsubira. n'indabyo shu. Wowe Wanjye? undusha ikibuno, wowe kujya ujya kunteranya n'umugabo wanjye kumamaza. Nanjye ikibuno ndagifite we. Umva, icyo Ntuzankinishe. kibuno cyawe cyuzuyemo amabi, uri kumva neza? Ntuvuye kuri toilette, ntuvuye kuri Umva. toilette. Njye nawe uvuye kuri toilette ninde? Nzagukubita isusa ku kibuno, wicare mu giti. Njye nzajombaho amacupa. Komeza amacupa bazahita bagufunga direct, ariko wowe nzagukubita isusa ku kibuno nikimara gutukura fresh, uri kumva neza? Okay, kisa Uzajya wamwumvise. kuri RIB, ugenda ugiye gukuramo ipantaro, bereke ngo dore Jessica yankubise ku kibuno. Chérie, mubabarire man, mubabarire. Kandi Kisa witangira ibintu bya Umva wa chérie chérie. mugore, Wanyitaga utsimbuke. chérie mu kanya. Njye ndi imbobokazi, ntuzongere Urashaka ko kumenyesha. uru rugamba Witonde. Jessica. Mubwire, wazaga wenda gutumye we ku buryo uza kubwira umugabo wanjye ibintu biri kubera kuri live yanjye. Wandaya we, wandaya we, se ko wari wagiye ku bandi bagabo? Indaya niwe ushaka nishaka agira abagabo veni, ni uburenganzira bwa rega, ndi Oya, mwiza. ntabwo ari uburenganzira Uri kumva? bwawe. Njye nta mugabo n'umwe uranyambika impeta, nemerewe abagabo bose nshaka kubakunda. Wamwumvishe kisa? Hari ikindi Wamwumvishe? urenzaho? Hari ikindi urenzaho? Kisa. Ndakubaza wowe, siba aho ngaho. Oya, ziba nawe. Ntiwongeye kumpamagarira umugabo we kumamaza. Kisa, kisa. Umva, Bu. Umva nkubwire Lucas, umpamagariye muri ubu butiku bw'izi ndangiye ibi ngibi. Kisa. Nibyo umpamagariye. Kisa love. Ntabwo aribyo ngo uhamagariye shu. Kisa. None se, baby. We. Njye nawe ngo uhamagaye kugira twiganire nawe ngo ukunde. Kabebe. Bano bagore n'ubitereza bo kuri TikTok. Karameshu. Gashirira amenyo. Kabebe, uricwa man. Ariko uyu mukobwa arihoma, umeze nka shikarete yashizemo ubunyunyuzi. Ubundi wandaya we, nimba washyuke wajya ukitera finga ukambira ku mugabo. Oya, oya, nahita mfata bisi ihuse Aba nkamusanga. bakobwa Kisa. bitesha agaciro. Lucas, ubu uyu Ntabwo mukobwa ni mubi ku buryo mu bahungu bose baba muri Kigali wabuze Ntabwo umugabo nakwanga None se ujya kuki gutambira ntakunda kuri kuki boyfriend ntakunda wawe. Kisa? Reka, reka, ntabwo Kuki ntakunda Gapfe Kisa? nabi. Baby, subiza uno mukobwa, gira vuba vuba utaransazana nawe aka kanya. Ntabwo Ntabwo ndawusaturamo gatanu. Ntabwo we ndakwiyamye Kabebe, ndakwiyamye. Oya, winyiyama. Kuki wamfollowinze? Kuki wamfollowinze? Njye ndakwanfollowinga, ndakublockinga. Yamfollowinze, betse urebe. Nese nawe Wamfollowinze rero ushaka urashaka. wiki? Nese ubwo wundi Mwageze wowe naho mujya uhagaze. gufollowingana. Nyine. Eh, nibyo mbaza. None se ko followinze nkuko nagufollowinga, Lucas, Baby, wowe ubu umugore wanjye. utangiye kunanira koko. Eh, Noneho okay. uzambwira ngo sweetheart, noneho uranzanaho ibyo Ntabwo bintu. namwandikiye ibyo ngibyo, arabeshya, arakubeshya. Yesu bikira. No, arakubeshya, no, arakubeshya chérie. Baby, mbabarira umpereze nimero za mushiki wawe, ndashaka kumwandikira, ndamukunda. No, arakubeshya, ntabwo nabikora man. Mushiki we se, ese ntabwo yakubwiye ko mushiki we twavuganye? Bari Kabebe, we Lucas, mvuye ahangaha Kabebe aratsa umwoto utazimya man. Mana yanjye, baby, baburetse. Kabebe. Bebe, baburetse abakobwa buriya babona ndi kumuziza ubusa, amafuta ari ayawe. Ii. Reka Ii. mbyumve, abakobwa twararushe. Ariko Oya, ndashaka ariko kukubaza, wagiye gutereta Akabebe? Ntabwo nakosheje, ntabwo nagiyeyo. Ntabwo wakosheje. Wamwandikiye gute? Ntabwo nigeze mwandikira. Wakoze iki? Kabebe. Ntacyo. Kabebe, Vugisha biscreeninge ukuri. none ahangaha bitwereke ibintu yakwandikiye. Kuba Yamfollowinze. Byatanga Ntacyo 2000. bitwaye, we ntabwo wamufollowinze back. Niwe wambanje. None se ubundi uri kuza kubimbwira kugira bigende gute, we Kabebe? Yeee, mubaze. Se wamugani. Niwe followers wenyine. Ah. Oya, uzi Uranyumvira aba se bagore. ikintu giteye Wa mugore, umujinya. bigaragare ko uri gushaka kunsenyera, reka tukwiyame njye na chéri wanjye. Baby, tublocke imbwakazi none ahangaha. Ngiye kukublockinga aka kanya. Awa chéri, I love you. Ntuzanyandikire unyinginga, nanjye ndahita nkublocka Kisa. Kantu k'agakobwa nk'aka ngaka kakisebya ku mbaga y'abantu 300. Nisebye iki se? Urarutanze. Nisebye Nubwo uri iki? kubivuga gutya ariko Urarutanze wakariwe. Jesse, Jesse. Jessica, nisebye iki ko umugabo ari umugabo? Ipfa ugenda mwarumva, ariko mana we, rega perezida yavanyeho uburaya Kisa. nta Ntabwo Mwitaga njyewe ntabwo Kisa njyewe mwitaga ntabwo chérie ndi indaya. utaraza. Nakunze umugabo Uri nawe indambi cyane. uramukunda. Ahubwo imbwakazi, ibaze izi nda zidafite. Akazi nimba baraciye uburaya mu muhanda, ubundi iyi ndaya ikora iki? Mujye kuyistalkinga mu mbwira, mustalkinga iyi mbwa akazi, muyifollowinge, mugende Nanjye mfite akabari. muyistalkinge. Nanjye mfite akabari di. Urakacika amara yawe yose yo mu nda akavamo. Yesu mwami, kisa wamwumvishe, njye ntabwo njya gutukana. Nakwiyamye ngo nongeye guhamagara iryo zina, wandaya we, maze indaya yashyukwe, indaya yashyukwe. Abantu bari kumbaza Ese nimba muko Jessica yanze warinze? Mubaraka yamwanze. Reka mubaze, niko muko warinze, ufite umushyuko ungana gute Ni ku buryo ujya nkurusha gushinga Ndawukurusha wowe ushaka abagabo babiri icyarimwe. Biri kukurya kuri umugore w'ikigoryi. Aha aho We yanyohereje uri imbobo. Yanyoherereje Wowe gute? Yanyohereje Ujya M-Pesa, ubu ngubu maze kunywa champagne yanguriye. Arakubeshya.